Turabasuhuje mwese mukurikira ibiganiro byacu. Umuziki nyarwanda uri gutera imbere ku rwego rushimishije, aho buri muhanzi agerageza kuzamura ibihangano bye ndetse akagerageza kuzana agashya kugira ngo yigarurire abafana uko bwije n'uko bukeye. Uko rero abahanzi bakora indirimbo umunsi ku munsi, ni nako hakomeje kuvuka ibibazo bigiye bitandukanye, hakumvikana indirimbo zikurwa ku rubuga rwa YouTube channel kubwo kutuzuza ibisabwa, rimwe na rimwe bazita ko ari inyibano cyangwa hakoreshejwe ibihangano by'abandi. Nibyo byabaye ku ndirimbo Jugumire ya DJ Phil Peter, Chris Eazy na Kevin Kade, dore ko itakigaragara ku rubuga rwa YouTube channel nk'indirimbo yujuje ibisabwa. Iyi ndirimbo rero iri kuvuga ko itujuje ibisabwa. Jugumira imaze iminsi 8 isohotse, aho imaze kurebwa n'abagera ku 730,000 views. Iyi ndirimbo iri mu bibazo nyuma y'uko Icon Music yayandikishije nk'igihangano cye. Junior Giti ureberera inyungu za Chris Eazy yavuze ko Icon Music yayise iye kuko babanje gusohora audio cyangwa se amajwi mbere y'uko iyi ndirimbo isohoka, hanyuma Icon ahita yandikisha indirimbo nk'igihangano cye, bituma YouTube iyisiba. Gusa Junior Giti yavuze ko bari mu biganiro kugira ngo Jugumira igaruke cyangwa Icon abahe ayo bayitanzeho yose bayimurekere. Ngibyo rero iby'indirimbo Jugumira yasibwe kuri YouTube channel. Mwakoze kudukurikirana, mwari kumwe nanjye Bikorimana Noel. Ciao ciao.